kubaho ariko nashaka kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza na depression kuko ntekereza ko hari abantu bamwe baba badasobanukiwe neza na depression ni ijambo rizwi cyane ariko ntekereza ko abantu benshi bakunda kugita umuntu wese akabazo yagize ati nagize depression cyangwa trauma cyangwa trauma so depression wifuza ko abantu bakwiye kuba bayumva bati ntabwo ndi bujye mu bintu byinshi kuri jewe depression tuyirebe muri ubu buryo ni ugutakaza icyanga cy'ubuzima cyangwa icyizere nk'uko navuze natanze urugero rwo kuva mu gitanda hari wa muntu bitazagora ariko hari nawe umuntu uzavuze ubundi ndava mu gitanda nkiviramo iki ubundi aka kazi nditwa ngo ndagakorera ndi kugakorera nde nicyo kintu gutakaza icyanga ku buryo mu ndimi z'amahanga hari icyo bita hari concept yitwa anedonia nyine kumva cyangwa se cyangwa apathy ukumva ntacyo ushaka gukora naho ngaho ni uko gutakaza icyo cyanga ni ukumva ko nta gaciro ufite wowe ubwawe se nimba n'umuntu udafite agaciro ndirwa mva mu gitanda ngo nkore iki hari ukumva ko nta gaciro ufite hari no kumva ko ntacyo umaze ibyo birasa byose biri under depression ntabwo bisa ariko tuhereye ku cy'agaciro nimba nta gaciro mfite ndirwa ubundi mva mu gitanda nkora iki ka kazi ndajya kugasaba harya ngo bigende gute ko n'ubundi ntacyo maze ikindi wavuze icyo ngo ntacyo nshoboye nimba ntacyo nshoboye ubundi ndirirwa ngeragereza iki bikananajyana na low energy kumva ufite intege nkeya tukiri kuri iyo kintu cya ntacyo nshoboye ese ntabishoboka ko umuntu ashobora kuba ati ntacyo nshoboye kandi atabeshye ntacyo ashoboye byabaho wenda mu byo ari kubona aho ngaho bishobora kuba biri kwanga ariko se yagerageje byose kuko hari igihe nshobora kwishyiramo n'urugero njyewe ndi umuntu w'umunyamibare ndayumva kandi mu by'ukuri mfite ingorane zikomeye ntari kubyakira ariko wenda ngerageje ibintu wenda byo kwandika ni urugero cyangwa se ubunyamakuru hari ubwo byakunda aho ngaho icyo nshatse kuvuga it's also open mindedness nshobora kuvuga ngo iki kintu ntacyo nshoboye nkavuga kuva iki ntagishoboye n'ibindi byose simbishoboye exactly I think I agree ko icyo kintu aricyo kikunze no kubaho ikintu cyo gutugeneraliza ugahita ibintu byose ubishyira muri rusange kubera akantu kamwe kanze ngo tuvuge uti byose bizanga byose ntabwo bikunda kubaho byose ntabwo bizakunda niba wenda wapurayinze akazi bakaguha rejection kwangira akazi cyangwa se rejection yari yose ni kimwe bintu nzi neza ko bishobora kubabaza umuntu n'urugero ugasanga wise isimera nkaho nta n'akazi uzigera ubona nta n'ikintu nyine uzabasha gukora iyo generalization ariko ushobora gukomeza ikindi ntekereza kiba kiri muri depression ni ikintu kijyanye no gutakaza icyizere right would you agree ni kimwe mu bintu bikuru actually kiranga depression urumva watakaje icyizere biraza kujyana na energy it's a system ntabwo ari ukuvuga ngo ni akantu kamwe kabaha n'akandi aba ari system nimba already natakaje energy natakaje icyanga izo mbaraga se zo kuvaho nicaye nkakora ziraza kuva he ni naho hahandi za mbaraga cyangwa ya energy izajya hasi cyane yego birajyanana navuga ko ari aho biva ariko byaturutse ku tagira cya kintu gituma ushaka guhaguruka gituma ushaka kurwana gituma ushaka kubyuka buri gitondo kugira ngo utsinde ingorane zitandukanye ugenda uhura nazo ushobora kwibaza se kuki akenshi bikunda gutangira of course hari bamwe bitangira kuba bakiri bato cyane ariko ugasanga benshi bitangiye mu gihe cy'ubugimbi
mu myaka 20, 24, 25, hari nabo binaba bakuze nabyo biraba, ariko akenshi usanga nyine niho icyambere demands cyangwa bya bindi bavugaga ibi twitezeho cyangwa ibyo tugomba gukora byiyongera, kandi nintamenya kubiprioritiza cyangwa kubiha umurongo mvuga ati harahera hiki ikindi gikurikireho, cyangwa iki ndaba ngishyize ku ruhande nite kuri iki bizaba byinshi, ukavuga se ubundi ndarwana n'iki, ugata orientation. Niba wakunze content nawe gukora subscribe, like, share na comment. Wifuza kubabwira nabo bakore subscribe, welcome. Ubutumwa buba kuri ishene ni bwiza, nanjye ndabukurikira nkamwe hambashishikariza kubakurikira. Okay, thank you so much. Reka tuzongere kubonana ubutaha.